Yesu mukunzoza mu cyatu nyikosoza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo turifuriza amahoro y'Imana ngo abane namwe. Ni President Ntaganzwa uri kuramutsa, hanyuma dushimira Imana cyane ko ikomeje kuturinda. Imana ihabwe icyubahiro. Munyemerere mbere yuko dusangira tubanze dusenge umwami Imana. Umwami Imana yacu mu izina rya Yesu Kristo, ndagushimiye umugisha uduhaye, ndagushimiye ubuzima uduhaye, ndagushimiye cyane ko wongeye kuduha amahirwe yo gukorera muri Kristo Yesu. Izina rya nirihimbazwe. Ngwino rero natwe muri kano kanya tugiye kujyamo, kandi ijambo ryose tubize kuvuga ribe n'umwuka w'Imana, kugira ngo itorero rya Kristo, umugeni wa Kristo ari hose, arusheho kumenya no gushirwa iby'imisi n'ibihe. Umwami Imana akomeze kubana natwe mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Zaburi nshya. Rero nkuko mumaze kubimenyera mu minsi ishize, twakomeje kugenda tubageza ibiganiro bigiye bitandukanye, tubabwira kwihuza kw'amadini, tubereka ibintu bimwe na bimwe bo Kristo dukwiye kwitondera no kubibera amaso, kugira ngo turusheho gukanguka tumenye aho iminsi igeze, ngira ngo abantu bagiye barushaho kumenya no gusobanukirwa bimwe mu bintu byishe mu matorero cyangwa se amadini, ariko abantu barushaho no kumenya inzira ikwiriye umuntu akwiriye kunyuramo, ngira ngo turacyakomeje kugenda tubaganiriza kugira ngo tubereke iby'iminsi n'ibihe. Mwagiye mwumva ubuhanuzi bwa Daniel cyo bigenda bisobanura. Uyu munsi none abantu bamaze kugenda bamenya aho iyobokamana rihagaze cyangwa se naho rimo riraganisha abakristo baryo, bituma abantu benshi umugeni wa Kristo arushaho kwitegura. Uyu munsi none rero n'ubundi twabateguriye inkuru ntekereza neza ko iri helpful cyane ku bantu bose mwese mu kudukurikira nka Zaburi Nshya. Ni inkuru ivuga ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyangwa se United States of America bamaze gushyira ku mugaragaro imbanzirizamushinga cyangwa se draft y'itegeko rikuraho isezerano rishya, rikuraho isezerano rishya ku bakristo. Murabizi neza ko ibyanditswe byera Bibiliya irimo ibice bibiri, irimo igice kimwe kivuga ku isezerano rya kera gikunda gutinda cyane ku bwoko bw'Imana, ari byo uyu munsi twita Jewish people cyangwa se Abayahudi. Hanyuma isezerano rishya rigatinda cyane ku muntu witwa Yesu Kristo, nawe yari umuyuda ariko kandi yaje ari umwami w'abami. Ngira ngo mbere yuko ninjira muri iri tegeko kuko ryatowe naho byavuye n'impamvu yabyo, ndagira ngo mbibutse ko isezerano rya kera ari igishushanyo cy'isezerano rishyashya. Isezerano rya kera n'imbanziriza mushinga y'isezerano rishya, n'inzira itegura isezerano rishya. Isezerano rya kera ni igicucu cy'isezerano rishya. Isezerano rya kera navuga ko ari ubuhanuzi bwahanuraga isezerano rishya. Mu yandi magambo, umuntu uri gusoma Bibiliya, wicaye urimo usoma Bibiliya, ndakwifuriza yuko wajya uyisoma ariko ushaka kumvamo isezerano rishya. Isezerano rishya murabizi ko ari amaraso ya Yesu Kristo, ari igihe cy'ubuntu twahawe cyangwa se twaherewe muri Kristo Yesu. Nibivuga gutyo kugira ngo mubyumve neza, isezerano rishyashya risobanura isezerano, isezerano rya kera risobanura isezerano rishya mu buryo buteruye, ariko umwuka wera iyo gusuye agusobanura neza yuko ibyo usoma mu isezerano rya kera biba bisobanura cyangwa se biba bikwereka isezerano rishya ari ryo Yesu Kristo. Munyemerere umuntu ufite Bibiliya afashe dusome mu byanditswe byera muri Bibiliya mu itangiriro. Reka dusome mu itangiriro honyine kugira ngo mwumve uburyo isezerano rya kera riba rivuga Yesu Kristo
nk'umwana w'Imana uzaza kuduha ubugingo buhoraho. Itangiriro muranyemerera dusome twihuta ku buryo umuntu wese ari buze kumva impamvu y'igisobanuro cy'isezerano rishyashya. Ndagira ngo mbumvishe yuko umwanzi Satani ari gukora mu buryo bufite imbaraga cyane, ku rwego abakristo dukwiriye kuba maso, ku rwego rukomeye cyane. Mbere yuko rero ninjira muri iri tegeko n'impamvu yaryo, muhundire dusome ijambo ry'Imana mu itangiriro cya 26 kugira ngo mbanze ngaruke kuri cya kintu nababwiye kivuga yuko isezerano rya kera ari igicucucucu ari ubuhanuzi bwavugaga isezerano rishya. Turasoma itangiriro ibice 26 uhereye ku murongo wa mbere. Munyemerere haraza kuba ari harehare, ariko nanone haraza gusaba, haraza gufasha abantu badukurikiye kuza gusobanukirwa neza impamvu isezerano rya kera ry'isezerano rishyashya. Itangiriro ibice 27 uhereye ku murongo wa mbere haravuga ngo Isaka ashaje amaso ye amaze kuba ibirori ahamagara imfura ye Esau ati mwana wanjye, aritaba ati karame, aramubwira ati dore ndi umusaza sinzi igihe nzapfira, none ndakwinginze enda ibyo uhigisha ikirimba cyawe n'umuheto wawe ujye mu ishyamba umpigireyo umuhigo untekere inyama ziryoshye nk'izo nkunda. Aka kantu mu gatindeho, untekere inyama ziryoshye nk'izo nkunda, uzinzanire nzirye mbone kuguhesha umugisha ntarapfa, mbone kuguhesha umugisha ntarapfa. Hanyuma Rebeka yumva Isaka abwira umwana we Esau ajya mu ishyamba guhiga ngo ahigurire se umuhigo. Rebeka abwira Yakobo umwana we ati numvise ko so abwira Esau mwene so ati mpigurira umuhigo untekere inyama ziryoshye nzirye nguheshereze umugisha mu maso y'Uwiteka ntarapfa. Nuko none mwana wanjye wumvise ibyo ngiye kugutegeka, jya mu mukumbi unzanire abana b'ihene beza babiri, nanjye ndabatekera so babe inyama ziryoshye zimeze nk'izo akunda, nawe uzishyire so azirye aguheshe umugisha atarapfa. Yakobo asubiza Rebeka nyina ati dore Esau umukuru wanjye nicyoya, njyeweho umubiri wanjye ni umurembe, ahari data yankorakora akamenya ko ndi umuriganya nkizanira umuvumo mu cyimbo cy'umugisha. Nyina aramubwira ati mwana wanjye umuvumo wawe aba ari jyubaho, nyumvira gusa ugende uzinzanira. Agenda arazizana aziha nyina ateka inyama ziryoshye nk'izo sakunda. Rebeka yenda imyambaro myiza ya Esau imfura ye iyo yari afite mu nzu, ayambika Yakobo umuhererezi kandi ashyira impu z'abo bana b'ihene ku bikonjo bye no ku ijosi rye aharembekereye aho umwana we Yakobo za nyama ziryoshye yatetse n'umutsima yavuze. Ajya hose ari aramuhamagara ati data, aritabati ndakwitaba urinde mwana wanjye. Yakobo asubiza ati ndi imfura yawe Esau, nkoze ibyo wantegetse ndakwinginze byukurye ku muhigo wanjye kugira ngo umpeshe umugisha. Isaka abaza umwana we ati niki kiwukubonesheje vuba utyo mwana wanjye? Aramusa ati nuko Uwiteka Imana yawe impaye ishya. Isaka abwira Yakobo ati mwana wanjye igira hino ndakwinginze ngukorakore menye yuko uri umwana wanjye Esau koko cyangwa utari we. Yakobo yegera Isaka aramukorakora aravuga ati ijwi ni irya Yakobo ariko ibikonjo ni ibya Esau, ntiyamenya uwo ari we kuko ibikonjo bye biriho ubwoya nk'ibya mukuru we Esau. Nuko amuhesha umugisha aramubaza ati uri umwana wanjye Esau koko? Aramubaza ati ndiwe. Aramubwira ati wunyegereze nanjye nijye ku muhigo w'umwana wanjye kugira ngo nguheshe umugisha. Arawumwegereza ararya amuzanira vino ashozaho. Se Isaka aramubwira ati mwana wanjye nyegero nsome. Aramwegera aramusoma yumva impumuro y'imyambaro ye, amuhesha umugisha ati impumuro y'umwana wanjye imeze nk'iy'umurima Uwiteka yahaye umugisha. Nuko Imana iguhe ku kime kiva mu ijuru no ku mwero w'ubutaka n'imyaka y'impeke myinshi na vino nyinshi, amoko
agukorere amahanga akwikubita imbere, utware bene so bene nyoko bakwikubita imbere, uzakuvuma wese avumwe, uzakwifuriza umugisha wese awuhabwe. Isaka arangije guhesha Yakobo umugisha, Yakobo akiva mu maso ye ya Isaka se, Esawu umukuru we arahinguka, nawe ateka inyama ziryoshye azizanira se, abwira se ati data byukurye ku muhigo w'umwana wawe kugira ngo umeshe umugisha. Isaka se aramubaza ati urinde, aramusubiza ati ndi umwana wawe w'imfura Esawu. Isaka ahinda umushyitsi mwinshi cyane ati ninde wahize umuhigo akawunzanira, nkaba nariye kuri byose utaraza, nkamuhesha umugisha kandi koko azanawuhabwa. Esawu yumvise amagambo ya se aboroga umuborogo mwinshi w'umunyamubabaro, abwira se ati jye nanjye mpesha umugisha data wambyaye. Aramusubiza ati murumuna wawe yazanye uburiganya yiba umugisha wawe. Aramubwira ati Yakobo ni Yakobo koko, izina ni ryo muntu, ubu nubwa kabiri andiganya, yankuyeho ubutware dore none ankuyeho n'umugisha. Arongera aramubaza ati nta mugisha wansigiye. Isaka asubiza Esawu ati dore namuhaye kugutwara na bene se bose nabamuhaye kuba bagaragu be, kandi namugaburiye vino n'imyaka y'impeke, nagukorera iki mwana wanjye? Isawu abaza ati ese ati nta mugisha n'umusigaranye data? Jye nanjye mpesha umugisha data. Esawu araturika ararira. Isaka se aramusubiza ati ubuturo bwawe buzaba kure y'umwero w'ubutaka, buzaba kure y'ikime kiva mu ijuru, inkota yawe niyo izakubeshaho, kandi uzakorera murumuna wawe, kandi nugoma uzikuraho uburetwa yagushyizeho. Aya magambo dusomye mwihangane abaye maremare, ariko ndabize neza ko abantu bamaze kwakira Yesu Kristo umwana n'umukiza w'ubugingo bwabo. Muzi inkuru y'uyu muryango wa Isaka na Rebeka, babyaye abana babiri, umwe yitwa Isaka Esawu undi yitwa Yakobo. Ngira ngo nkuko mwabyumvishije Yakobo yatwaye umugisha wagombaga gutwarwa na Isaka. Reka tujye mukuri ku ijambo ry'Imana cyangwa se mu mayereko cyangwa se mu guhishurirwa. Ubundi uyu mugabo witwa Esawu, reka duhere ku mugabo witwa Isaka. Isaka umubyeyi wa Esawu na Yakobo, ubundi mu buryo bw'umwuka asobanura Imana. Rebeka mu buryo bw'umwuka asobanura itorero cyangwa se umugore. Mu yandi magambo Isaka yabyaye uwitwa Esawu, abyara n'uwitwa Yakobo. Uwitwa Esawu niwe wavutse mbere, bari impanga ariko Esawu niwe wavutse mbere, twavuga yuko yari gakuru. Mu yandi magambo Esawu asobanura ubwoko bw'Imana ariko mu isezerano rya kera. Esawu asobanura ubwoko bw'Imana ariko mu isezerano rya kera. Ngira ngo mwabyumvishe neza, ntago nibeshye. Esawu asobanura ubwoko bw'Imana ariko mu isezerano rya kera. Murabizi ko ubwoko bw'Imana kera babitaga Abisiraheli. Ariko uko amajenerasiyo yagendaga za nkuko Bibiliya ibivuga, igihe cyarageze ubwoko bw'Imana bwicamo ibice bibiri, amajyepfo ayoborwa n'umwami umwe, andi amajyaruguru ayoborwa n'undi mwami, hanyuma umwami umwe yaje kuyobora Ibuyuda ni Samaria, ari naho haje ubwoko bw'Imana bwaje kwitwa Abayahudi cyangwa se Abayuda, ari nabo tuvuga uyu munsi wa none. Hanyuma igice kindi cy'Abisirayeli cyangwa se imiryango icumi yose yasigaye iyoborwa n'undi mwami, ariko ubwoko bw'Imana busigara mu muryango wa Bayahudi ndetse n'Abasamariya. Rero uwitwa Esawu asobanura ubwoko bw'Imana bwo mu isezerano rya kera. Uyu mugabo witwa Esawu, Bibiliya yatweretse yuko cyangwa se yatweretse yuko Isaka ari we yakundaga kumurutisha Yakobo. Mu yandi magambo Isaka yari afite abana babiri, yari afite Esawu akaba ari we mwana yakundaga cyane, akagira Yakobo ariko ntamukunde. Rebeka yakundaga Yakobo, hanyuma Esawu nk'umwana w'imfura agakundwa na Isaka. Mu buryo bw'umwuka rero twavuze ko Isaka asobanura mu buryo bw'umwuka Imana. Imana yakundaga ubwoko
bwayo bw'Abisirayeli kurutisha andi mahanga yose. Uwitwa Yakobo ntabwo Isaka yamukundaga, ariko Yakobo mu buryo bw'umwuka nawe asobanura abanyamahanga, asobanura abanyamahanga. Nubwo Imana yaremye abana twese cyangwa se abantu twese, ariko yahisemo gukunda ubwoko bw'Abisirayeli kuburutisha andi mahanga yose. Mu yandi magambo ni ukuvuga ngo hari ibice bibiri, hari igice kimwe cy'ubwoko bw'Imana bw'Abisirayeli aribwo Esau, hakaba n'ikindi gice cy'abanyamahanga aribo Yakobo. Kugira ngo ubyumve neza muri iki cyanditswe kera, ni ukuvuga ngo mwumvise ko dusoma Isaka yatumye Esau, nyura hano nta kibazo, ntago kamera iriho, nyura hano nta kibazo, ntago kamera, yatumye Esau umuhigo ngo amuzanire ngo kuri za nyama akunda. Mu buryo bw'umwuka murabizi ko mu isezerano rya kera, iyo ubwoko bw'Imana cyangwa se Abisirayeli bakoraga ibyaha, Bibiliya itubwira yuko kugira ngo bababarirwe, kugira ngo bemerwe imbere y'Imana, kugira ngo bongere gukundwa n'Imana, byasabaga yuko bajya guhiga, byasabaga ko bajya guhiga umuhigo, hanyuma uwo muhigo ukaza ugaba igitambo, hakabaho kumeneka kw'amaraso, inyama zabo bakazizanira imbere y'Imana bakazitambamo ibitambo, hanyuma byakomerwa imbere y'Imana, ibyaha bikaba bivuweho, bikaba bikuweho, bakongera kwitwa abana b'Imana cyangwa se bakongera kwitwa ubwoko bw'Imana. Igihe cyose bakoraga ibyaha ntibagiye gushaka ibitambo byo gutamba kugira ngo Imana yongere kubemera, ntago babaga, ntago Imana yabashaga kubishimira. Mu yandi magambo rero, kuba Isaka yaratumye Esau umuhigo ngo azamutekere inyama akunda abone kumuhesha umugisha, bifite icyo bisobanuye mu buryo bw'umwuka. Nicyo kicyo ngicyo mbabwiye yuko mu isezerano rya kera ubwoko bw'Imana kugira ngo Imana ibane nabo, Imana ibishimire, Imana ibemere nk'ubwoko bwayo, nuko mu gihe cyose babaga bakoze ibyaha hagombaga kubaho gutamba ibitambo, kumeneka kw'amaraso, inyama bakazitangamo ibitambo, hanyuma Imana ikongera ikabemera. Ndumva uko biri kose, noneho Esau mubashije kumwumva nk'igisobanuro cy'isezerano rya kera, ubwoko bw'Imana mu isezerano rya kera. Hanyuma Yakobo, Bibiliya iyo uzamutse mu bice 26 cyangwa se iyo uzamutse hejuru, batwereka yuko ngo Yakobo yari umuhigi, nako Esau yari umuhigi, ariko Yakobo akaba umuhinzi. Iyo ukurikiye mu bice bibanza mwumvishije yuko Yakobo yigeze guhesha, guha ibyo kurya cyangwa yigeze guha ibishyimbo uwitwa Esau avuye ku muhigo afite inzara ameze nabi. Hanyuma Yakobo aramushuka aramubwira ati, banza umpeshe umugisha, umu butware bwawe, numara kuba umu butware bwawe nibwo ndibukugaburire. Esau aranje avuga ati, so ubundi ubutware bwanjye bumara iki, inzara igiye kunyica, ubutware ariko umpe ibyo kurya. Mu yandi magambo, Yakobo yari umuhinzi. Yakobo we imirimo ye y'amaboko kwari uguhinga. Reka maze masobanure kuri kano kantu, ikintu bita guhinga mu buryo bw'umwuka, ikintu bisobanura kuba umuhinzi. Ubundi ku bantu bize ikintu bita cycle de l'eau cyangwa water cycle muri STE, njye kera nize muri francophone, twabyitaga cycle de l'eau. Cycle de l'eau ni uvuga ngo ni uburyo amazi yigaragaza mu buryo butandukanye, ariko agahora atanga nyine, agahora ari amazi. Mu yandi magambo, amazi, imvura tuyifata nk'imvura ariko ni amazi. Iyo imanutse ikagwa mu butaka, n'ubundi abakira amazi kuko yamanutse hasi aragenda akagera mu migezi, akagera mu nyanja, abashinzwe kuduha amazi meza bakayaduhereza mu marobine n'iki, ariko igihe kikazagera ya mazi akongera akazamuka mu gicu hejuru, aribyo bita vapeur d'eau. Burya bya bintu by'ikime cyangwa by'igihu ni amazi aba ari kuzamuka yongera gusubira hejuru. Iyo ageze hejuru rero ikirere kikongera kikaremera, byongera bikabyara amazi akongera akamanuka, nibyo bita cycle de l'eau. Ndashaka kubabwira rero cycle y'umuntu noneho n'ubundi mu buryo bw'umwuka. Ni ukuvuga ngo umuntu muri kamere ye atunzwe n'ikintu bita igitaka, kandi umuntu nawe ubwe ni igitaka. Muze kumfasha, muze kubyumva neza. Umuntu busanzwe Bibiliya itwereka yuko turi igitaka. Kugira ngo dukomeze tubeho hano mu isi bisaba yuko turya ibitaka. Ushobora kwibaza uti, se uyu muhungu witwa Plaisir ko atubeshye, umuntu arya igitaka gute? Burya iyo uri kurya ironji uba uri kurya igitaka, kuko ni ibintu biba byaravuye mu gitaka. Iyo uri kurya ibijumba uba uri kurya ibitaka.
iyo uri kurya igisheke uri kurya ibitaka. Ni ukuvuga ngo umuntu atunzwe n'ubundi n'ibitaka. Iyo uri ibitaka rero mu gihe ugiye gukora kaka cyangwa se ugiye mu bwiherero, burya n'ubundi ubugiye gufata ibitaka wariye ukongera ukabisubiza mu gitaka. Sinzi na mubyumva. Bya bitaka wariye bikora umurimo wabyo bigasiga intungamubiri, hanyuma bya bitaka bikongera bigasohoka ugiye gukora kaka mu bwiherero. Yakaka wakoze rero n'ubundi bironge bikajya mu gitaka. Bya bintu byagiye mu gitaka rero n'ubundi nibyo bizongera bikagaruka ukongera ukabirya. Mwihangane kubivuga gutya niba uri ku meza, ariko nashaka kujya mbanze mbereke sikre y'umuntu n'ubundi yuko dukomeza gutungwa n'ibitaka. Hanyuma niyo umuntu ashaje rero n'ubundi birangira yongeye gusubira mu bitaka. Iyo sikre ngira ngo mwayumvishije. Rero Yakobo kuba Bibiliya yaragaragaje yuko yari umuhinzi bifite icyo bisobanura mu buryo bw'umwuka. Mu buryo bw'umwuka bisobanura yuko kuba yari umuhinzi bisobanura yuko nuva ngo Yakobo yagendaga nk'umuntu akajya imbere ya se amushyira ibyo kurya n'iki bigatuma papa we atamwemera. Mu buryo bw'umwuka nuva ngo ngiyewe plaisir iyo njyanye kamere muntu yanjye, iyo njyanye ubumuntu bwanjye imbere y'Imana, ntago bituma Imana inyemera. Imana mwumvisha ko twavuze yuko ari Isaka muri mu byanditswe byera twasomye. Nuvuga ngo iyo njyanye ubukamere bwanjye, kamere muntu yanjye, ubwenge bwanjye, ubushobozi bwanjye, imbaraga zanjye, buri kimwe cyanjye kugira ngo nemeze Imana, ntabwo bituma Imana inyemera, ntabwo bituma Imana imfata nk'umwana wayo. Ahubwo kujyana ubumuntu bwanjye, ubukamere bwanjye, bituma ahubwo ndushaho kujya kure y'Imana, kuko kamere yanjye ituma Imana injya kure. Kuko Bibiliya ivuga ngo icyo umwuka ashaka ntabwo ari cyo kamere ishaka, kandi icyo kamere ishaka ntabwo ari cyo umwuka ashaka. Bivuga ngo ni ibintu bibusanye. Kujyana ubumuntu bwanjye imbere y'Imana bituma Imana itanyemera. Hanyuma mu isezerano rya kera, ubwoko bw'Imana iyo bwajyanaga ibitambo imbere y'Imana, iyo habagaho kumeneka kw'amaraso, iyo habagaho kuzana umuhigo ugatanga igitambo, byatumaga Imana yemera ubwoko bw'Imana. Uvuga ngo kuba Esawu yarazanaga ibitambo, yarazanaga inyama akaziha hase, ni ikimenyetso cy'ibitambo Abisirayeli batangaga imbere y'Imana bigatuma Imana ibemera. Ariko nkatwe b'abanyamahanga iyo twazaga imbere y'Imana mu bukamere bwacu, tukaza nyine tuvuga tutibuze kwemeza Imana, byatumaga Imana irushaho kujya kure yacu bigatuma Imana itatwemera. Ngira ngo ibi ngibi birabyumvikanye. Hanyuma mwumvishije Rebeka yuko amaze kumva iyi nkuru, yamaze kumva iyi nkuru yuko Esawu yagiye guhiga umuhigo akaza kuwutambira, akaza kuwuhereza Isaka, hanyuma Isaka akabona kumuhesha umugisha. Arangije aragenda abwira Yakobo, haleluya, abwira Yakobo, aramubwira ati Yakobo wowe genda urebe ihene imwe uyizane tuyibage tuyice duteke inyama, tumara kuziteka uzishyire so. None mu kuzishyira so turaza gufata uruhu rw'iyo nyamaswa wishe cyangwa ry'iyo tungo wishe, nurangiza wambara urwo ruhu, papa wowe nagukoraho araza kumva ubwoya bw'uruhu wambaye, abone yuko amenye yuko uri Esawu nyamara uri Yakobo. Mu yandi magambo, uraza kuba wambaye igitambo watambye, uraza kuba wambaye ya hene yishwe cyangwa se rya tungo ryishwe, none papa we nagukora ntabwo ari buze kumva umubiri wawe, ahubwo ari buze kumva umubiri wa rwa ruhu, hanyuma bituma guhesha umugisha. Imana ishimwe. Mu buryo bw'umwuka bisobanura iki rero mene data? Mu buryo bw'umwuka bisobanura yuko twebwe twarabo kugirirwa umujinya nk'abandi bose, twara abanyamahanga, ubukamere bwacu ntabwo bwatumaga Imana itwemera. Hanyuma hamaze kubaho gutamaga kw'igitambo gikuru aricyo Yesu Kristo. Yesu Kristo amaze gupfa, nicyo gisobanuro cyo kwicwa kwa rya tungo Yakobo yishe. Yakobo yishe rya tungo, amaze kuryica yambara uruhu rwa rya tungo, hanyuma abona kujya imbere ya se. Mu yandi magambo, igitambo gikuru aricyo Yesu Kristo cyarapfuye. Kimaze gupfa, twebwe twambara uruhu rwa Yesu Kristo, twambara Yesu Kristo, twambara uruhu rwa cya gitambo, twambara Yesu Kristo.
tumaze kwambara Yesu Kristo, noneho turatinyuka tujya imbere ya Isaka, tujya imbere y'Imana. Yakobo kuko yari amaze gusaza ngo yamukozeho, nkamukuraho ngo yumva Nesawu, ngo ariko ngo yakumva ijwi ngo akumva n'irya Yakobo, biramucanga. Ariko imbaraga nyinshi ziza kujya kumukoraho, yamukoragaho akumva Nesawu. Mu yandi magambo, Bibiliya itubwira yuko iyo tugiye imbere ya Data wa twese uri mu ijuru, Imana itubonamo gukiranuka kwa Yesu, hanyuma ikatwita abakiranutsi. Ni ukuvuga ngo iyo tugiye imbere y'Imana, Imana ibona Yesu Kristo mu cyimbo cyo kutubona, bigatuma itwemera itagombaga kutwemera. Imana ishimwe cyane. Ni ukuvuga ngo Yakobo ageze imbere ya se, ise yamukozeho yumva Nesawu. Kumukora akumva Nesawu, ni ukuvuga ngo ise yamukozeho yumva n'ubwoko bwe, yumva ni wa mwana akunda. Ariko yakumva ijwi, akumva ni ya kamere muntu, akumva ni Yakobo. Ariko yamukoraho akumva, akumva ni wa mwana wakunda cyane witwa Esawu. Ari inyama yumva ziraryoshye. Imana ishimwe. Imana yarebye igitambo cya Yesu Kristo yumva kirakwiriye. Niyo mpamvu kwambara Yesu Kristo tukajya imbere y'Imana turatinyuka, Imana ikatubonamo gukiranuka, byarangiza bigatuma duhabwa umugisha uruta iyindi yose yo kwitwa abana b'Imana. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Rero murumva yuko Yakobo asobanura, ni igisobanuro cyuzuye cy'ubwoko bw'Imana uyu munsi wa none mu isezerano rishya, ariyo maraso ya Yesu Kristo. Ni ukuvuga ngo iyo hatabaho gupfa k'umwami wacu Yesu Kristo, ntabwo twari bubashe kugera ku Mana, kuko ku Mana Imana tuyigeraho twambaye igitambo gikuru ari cyo Yesu Kristo. Imana ishimwe cyane. Imana ishimwe cyane. Ni ukuvuga ngo mu yandi magambo, twebwe twari abanyamahanga, isezerano rishya ryari rikwiriye kugira ngo tubone kwitwa ubwoko bw'Imana. Bibiliya iratubwira mu isezerano rishya ngo abari ubwoko bw'Imana ngo bahwanyujweho, ngo babaye igiti gihwanyujweho. Hanyuma twebwe abari abanyamahanga, twebwe ba Yakobo, ngo duterwaho nk'ingurukira, duterwa ku giti nk'ingurukira, duhinduka ubwoko bw'Imana. Hanyuma abari ubwoko bw'Imana ba Esawu ngo bakuwe mu mubare w'abana b'Imana, kandi aribo bari abana b'Imana. Mu yandi magambo, umugisha wari ukwiriye Esawu wahawe Yakobo, umugisha wari ukwiriye Abisirayeli, wari ukwiriye ubwoko bw'Imana, wahawe twebwe abari abanyamahanga kubw'igitambo ari cyo Yesu Kristo. Yohani bice 12 murongo wa 6 ni ijambo nkunda cyane. Yesu Kristo arihamya akavuga ati, ni ingenzira, ukuri n'ubugingo, nta ujya kwa Data ntamujyanye. Bivuze ngo Yesu Kristo yatubereye inzira yo kugera ku Mana. Mu ijambo twasomye, Yakobo rya tungo ryishwe ryamubereye inzira yo kugera kuri Isaka, abona umugisha atarakwiriye guhabwa. Imana ishimwe cyane. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Nagira ngo mbabwire ngo isezerano rishya ryari rikwiriye kugira ngo twebwe abari abanyamahanga twari dukwiriye gupfa urupfu rubi, tubone umugisha wo kuba abana b'Imana, tutari dukwiriye kuba abana b'Imana. Hanyuma Rebeka asobanura itorero. Nuvuga ngo itorero, kugira ngo Yakobo abashe kumenya yuko akwiriye kubona umugisha, cyangwa abashe kubona inzira yo kubona umugisha, ni uko Rebeka ajya akoze ikintu bita kumubwiriza ubutumwa bwiza. Rebeka buriya ikintu yakoze, kubwira Yakobo ngo nagende yica umwana w'intama, umwana w'ihene, namara kumwica yambare uruhu rwe, nanjye abone kujya imbere ya se, kiriya gikorwa yakoraga ni icyo kumubwiriza ubutumwa bwiza, kuko yamweretse aho igitambo kiri, arangije akinyuramo agera ku Mana. Kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo mbese ngo bamwambaza gute batamuzi, uwo ni Yesu Kristo. None se bamumenya bate ntawe wababwirije? Kujya kuvuga se, none se babwiriza bate ntawe wabatumye?
muyandi magambo kugira ngo abantu bumve ubutumwa bwiza agomba kubaho kubwiriza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Mwumve ibyo byose ni isezerano rishya. Turashima Yesu Kristo yuko yatuzaniye isezerano rishya, aricyo gihe cy'ubuntu bw'amaraso ya Yesu Kristo, tukabasha kwitwa abana b'Imana, tukabasha kuhinduka abana b'Imana tutari tubikwiriye. Imana ishimwe cyane. Narindimo babwira yuko isezerano rya kera ari igishushanyo, ari igisobanuro cy'isezerano rishya ry'amaraso ya Yesu Kristo. Reka twinjire rero mu gikorwa giherutse kubaho muri uku kwezi kwa gatanu 2024. Ntabwo nzi uzakurikirana iki kiganiro. Inteko ishinga amategeko ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika yarateranye, barangije baravuga bati dukwiriye kwiga ku itegeko rishya, mu cyongereza bita bill, ariko itegeko ritaremezwa rikiri draft. Itegeko rishya rikuraho isezerano rishya, babiganiraho barangije barabyemeza, bagiye gutora inteko y'abantu benshi bemeza yuko iryo tegeko rikwiriye gutorwa. Ariko havamo umugore umwe aravuga ati ibi ngibi ntabwo bikwiriye. Ndagira ngo mbabwire impamvu y'iri tegeko bifuza ko ritorwa hanyuma rigakwira mu isi hose. Ijambo bita antisemitisme ndashaka ko tubanza kuriganiraho, ntekereza ko abantu benshi barizi. Hakaba irindi jambo ryitwa holocaust, sinzi niba ndisomye neza ariko ni holocaust. Ijambo bita holocaust ni uvuga ngo ni ijambo ryitwa holocaust rikoreshwa cyane kuri genocide yakorewe Abayahudi, cyangwa se genocide yakorewe Abayuda muri Europe. Umuntu ashatse yanavuga yuko ari genocide yakorewe Abayahudi ku isi hose. Ushobora kwibaza uti genocide yakorewe Abayahudi ku isi hose gute, ko ari abantu bafite igihugu cyabo, ni gute genocide yakorewe Abayahudi? Ngira ngo ku bantu babashije gusoma amateka cyangwa se ku bantu bazi amateka y'Abayahudi, murabizi neza ko hari igihe cyageze akabaho icyo bita persecution cyangwa se kwicwa k'ubwoko bw'Imana, hanyuma Abisirayeli cyangwa se ubwoko bw'Imana butatanira mu isi yose. Ubwo ndavuga mu nyuma yo kuza kwa Yesu Kristo habayeho persecution ikomeye cyane, ngira ngo twabivuze mu gihe cyatambutse, hanyuma Abayuda
bakagenda batatanira mu isi hose barimo bahunga uko kwicwa kwabo. Uko gutatanira mu isi hose rero byaje gutuma ubwo bwoko cyangwa se abo bayahudi bakwira mu isi hose, hanyuma baragenda birumvikana aho bageze hose bakabyara, bagenda bororoka baba benshi cyane. Ariko nk'uko ijambo ry'Imana rivuga ko abayahudi bari ubwoko bw'Imana, n'ubundi bakomeje kugendana icyo kintu cyo kugira umugisha, baragenda bororoka baba abantu b'abanyabwenge, baba abantu b'abahanga, baba tekinisiye cyane ku isi. Hanyuma aho bagiye bakwira hose bakaba ari abantu b'imbere cyane cyangwa se abantu b'umumaro cyane. Ngira ngo amateka avuga yuko no muri Amerika cyangwa se muri iki gihugu kijyanganye ku isi, abayahudi cyangwa se abayuda bari mu myanya ifata ibyemezo bikomeye cyane muri leta y'Izunze Ubumwe za Amerika. Bari mu myanya ikomeye cyane, ni bo bantu bafata ibyemezo mu gisirikare, ni bo bantu baba bakomeye muri parlement, ni bo bantu baba bakomeye muri technology, ni bo bantu bari imbere cyane. Ni ukuvuga ngo muri departement zose ziyoboye isi, abayahudi bazi imbere cyane. Urabona ni abantu babonye bahawe umugisha n'Imana, ku buryo aho bagiye bakwirakwira hose ku isi, ni abantu bakomeye, ni abantu b'abanyabwenge, ni abantu b'abahanga, ni abantu b'abakire bakomeye cyane ku isi. Birumvikana no kororoka kwabo ni ibintu byumvikana, ariko kandi nabo baba babikoreye kuko abayahudi aho bari hose baramenyana kandi barakundana, baranagenderana cyane. Uko gutatanira mu isi hose rero murabizi neza ko mu ntambara y'isi ya kabiri yari yobowe n'umugabo witwa Adolf Hitler, umugabo warukuriye ikintu bita abanazi, yaje gukorera genocide abayuda aho bari bari hose, cyane cyane muri ibira bihugu bya Europe, ariko cyane cyane muri leta ya Germany. Habayeho rero genocide, kwicwa gukomeye cyane kw'abayuda bihagarariwe n'uwitwa Adolf Hitler. Hanyuma nyuma yaho rero baza gutabarwa, murabizi Adolf Hitler aza gutsindwa, niho haje kuza rero ijambo ryitwa Holocaust cyangwa se Holocaust. Iryo jambo rero ni icyo ngicyo risobanura. Holocaust ni igihe cyose barikoresha igihe cyose bashaka kugaragaza genocide yakorewe abayahudi ku isi hose by'umwihariko muri Europe. Hanyuma tugaruke kuri rya jambo ryitwa Antisemitisme. Ni ijambo rikunda gukoreshwa cyane bashaka kugaragaza ihohoterwa, ubugizi bwa nabi, urwango ruhanitse, ivangura, imigambi mibi, kugirirwa nabi kw'abayuda bagambiriye kugira gute kuba bakongera kubasubiza muri genocide, bakongera kubagirira nabi, hakaba hakongera kubaho kwicwa kwabo cyangwa se habaho urwangano rweruye mu bantu ku isi hose ariko rukorerwa abayahudi. Icyo nicyo bita antisemitism. Iryo ni ijambo ryaje kwemezwa cyane muri 2016 ubwo umuryango mugari cyangwa se umuryango w'ibihugu 31 baje kwishyira hamwe bakaryemeza nk'ijambo rigomba gukoreshwa bagaragaza urwango rukorerwa abayahudi. Ijambo antisemitism Leta z'Ubumwe za Amerika bigeze kurikoreraho
ikiganiro hanyuma inteko ishinga amategeko baza gutora amategeko akomeye cyane yo kurwanya ikintu bita antisemitism, kugira ngo umuntu wese uzagaragarwaho no gukora iki kintu bita antisemitisme cyangwa se uzagaragarwaho n'ibikorwa ibyo ari byose bigaragaza urwango rukomeye ku Bayahudi azagongwa n'ayo mategeko akaba yahanwa. Icyo gihe rero byaje kwemezwa, ariko bakagira ibintu bimwe n'imwe bashingiraho bigaragaza ko ibyo bintu birimo birakorwa ari antisemitisme. Hanyuma umugabo umwe akomeje kurekrama cyane agaragaza yuko hari itegeko rikwiriye gutorwa kandi rigatorwa biturutse muri wa muryango mugari witwa International Holocaust Remembrance Alliances urimo ibihugu 31. Ibyo bihugu 31 ni ibihugu byishyize hamwe kugira ngo habeho kurwanya no gushyira iherezo ku kintu bita urwango rukorerwa Abayahudi, ndetse no guhora bazirikana genocide yakorewe Abayahudi kugira ngo bitazongera kubabaho. Aravuga ati hakwiriye kubaho irindi tegeko rikomeye cyane ribuza cyangwa se rishyira iherezo kuri antisemitism ikorerwa Abayahudi, ariko bigakurwa cyane cyane n'abantu bimumbiye mu muryango mugari w'abemera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo ariwo bita Abakristo. Bamaze kugezaho icyo gitekerezo cyo kugira ngo batore itegeko ry'umwihariko rirwanya umuryango mugari w'abemera Yesu Kristo bakorera Abayahudi icyo bita antisemitism, ibyo bintu byaje kurangira babishyize mu nteko ishinga amategeko. Antisemitism rero ushobora kwibaza uti ni gute abakristo bakora icyaha cyangwa se bavayoretinga amategeko ya antisemitism, kandi umukristo ava akagira abagomba gukora ibikorwa byiza abadakwiriye gukandamiza cyangwa se kugaragaza urwango rukomeye ku muryango cyangwa se ku bantu runaka cyangwa se ubwoko runaka. Bakomeza kugaragaza neza yuko hari ukuri kwa Bibiliya cyangwa se hari ukuri kw'ibyanditswe byera byahometswe n'Imana bigaragaza neza yuko Abayahudi ngo bashinjwa ko aribo bishe umwami wabo Yesu Kristo. Ni ukuvuga ngo kugira ngo iryo tegeko rigere muri mu nteko ishinga amategeko ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ikintu bashingiyeho baravuze bati iriya Bibiliya y'abemera mana y'abemera Yesu Kristo umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo harimo imirongo imwe n'imwe igaragaza ko ubwoko bw'Abayuda ngo aribo bishe umwami wabo ariwe witwa Yesu Kristo. Hanyuma bagakomeza bavuga yuko icyo kintu ari antisemitism ikomeye cyane kandi yigenda ikinjira mu bantu benshi cyane, ko murabizi neza yuko umuryango w'abemera mana bakemerana na Yesu Kristo ari umuryango wa kabiri ku isi niba atari uwa mbere mu miryango yose y'iyobokamana. Uvuga ngo mu miryango y'iyobokamana harimo abantu bagenda bemera imana zigiye zitandukanye, harimo abisilamu, harimo abakristo, harimo abayahudi, harimo abitwa abemera Buda, abemera n'izindi mana zigiye zitandukanye, ariko umuryango mugari w'abemera Yesu Kristo nk'umwe mukiza w'ubugingo bwabo ni umubare munini cyane ku rwego abari mu nteko ishinga amategeko barimo baravuga bati
byange bikunde iyi antisemitism ni ikintu gikomeye cyane, kuko niba ari ikintu kiri mu mitwe y'abantu benshi cyane, amamiliyari n'amamiliyari ku isi bemera yuko ubwoko bw'abayahudi aribo bantu bishe umwami wabo, iki kintu ni ikintu gikomeye cyane kigaragaza urwango rukomeye bafitiye abayuda, kuko umuntu wishe umwami wabo cyangwa se ubwoko bwishe umwami wabo nta kuntu babakunda, ahubwo bigaragaza yuko hari mu rwango rukomeye cyane babafitiye, ku rwego ngo bafite ubwoba yuko abakristo bashobora kuzakorera genocide abayuda kuko bishe umwami wabo. Hanyuma baravuga bati iri tegeko rigomba gushyirwa mu nteko ishinga amategeko cyane, kandi bakayigira serious cyane, kubera yuko abakristo benshi ku isi bakorera ihohotera hafi buri munsi, bagaragaza yuko abayuda bishe Yesu Kristo bakamubamba, ku rwego bagira buri mwaka n'umunsi wo kugaragaza urwango banga abayuda. Uwo munsi ni uwuhe? Ngo ni umunsi twebwe twita Noheli cyangwa se Christmas, umunsi wo gupfa kwa Yesu Kristo, umunsi w'urupfu rwa Yesu Kristo, umunsi biziza w'urupfu rwa Yesu Kristo. Ngo ni umunsi ukomeye cyane ugaragaza urwango rukomeye abayahudi bafitiwe n'abakristo, ku rwego ngo ariho benshi cyane barira kubera urupfu rwa Yesu Kristo. Ibyo binakomeza kugenda babigaragaza, berekana icyo kintu bita ko antisemitism iri mu mitima y'abantu benshi cyane, ku rwego bafite ubwoba yuko bazongera bagakorerwa genocide, ariko bakayikorerwa n'abayoboke b'idini n'abayoboke b'imyizerere ya Gikristo. Mu nteko ishinga amategeko rero bagaragaza iki iri tegeko rikwiriye gutorwa, niryo twakomeje kugenda tuvuga, itegeko ryo gukuraho isezerano rishya. Bagaragaje imwe mu mirongo abakristo bagenderaho batoteza, bagaragaza urwango bashinja abayuda yuko aribo bishe umwami wabo. Baravuga bati iyi mirongo ni imirongo ikomeye cyane, kandi ni imirongo bahora basoma, kandi biragaragara cyane yuko barimo barahohotera cyangwa se barimo baragaragaza urwango bafitiye abayuda. Iyo mirongo ni iyihe rero? Reka tuyisome iyo mirongo, hanyuma mwumve impamvu yo gutora iri tegeko. Umurongo wa mbere bagenderaho ni umurongo uri mu byakozwe n'intumwa ibice bibiri, umurongo wa 36. Ibyakozwe n'intumwa ibice bibiri, umurongo wa 36. Havuga ngo iki? Haravuga ngo nuko abo mu muryango wa Isiraeli bose nibamenye badashidikana yuko Yesu uwo mwabambye Imana yamugize umwami na Kristo. Icyo ni cyanditswe inteko ishinga amategeko bari kugenderaho, bavuga yuko isezerano rishya mu gitabo cya Bibiliya rikuriwe gukurwamo, nta muntu n'umwe ukwiriye kongera kuryigishaho cyangwa kurisoma, kubera yuko rigaragaza urwango rukomeye abakristo bafitiye abayuda, aricyo bita antisemitism. Irindi jambo bagenderaho riri mu byakozwe n'intumwa ibice bitatu, umurongo wa 13. Ni ijambo rivuga ngo Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo ariyo Mana ya basogokuruza yashimishije umugaragu wayo Yesu uwo mwatanze mukamwihakanira imbere ya Pilato amaze guca urubanza
rwo kumurekura. Ariko mwihakana, ngariko mwihakana uwera kandi umukiranutsi, musaba ko bababohorera umwicanyi. Nuko wa mukuru w'ubugingo muramwica, ariko Imana iramuzura, natwe turabagabo wo guhamya ibyo. Iryo ni irindi jambo bagenderaho bavuga yuko isezerano rishyashya rikwiriye gukurwa muri Bibiliya, kubera yuko rigaragaza icyo bita antisemitism ku Bayuda. Reka dusome irindi jambo bagenderaho bagaragaza icyo bita antisemitism mu Bakristo. Muri Matayo ibice 21 uhere ku murongo wa 33, haravuga ngo mwumve undi mugani. Habayeho umuntu wari ufite urugori urugo, atera uruzabibu azitiraho uruzitiro, acukuramo urwina, yubakamo umunara, asigamo abahinzi, ajya mu kindi gihugu. Nuko igihe cyo gusarura cyenda kugera, atuma abagaragu be ku bahinzi ngo babahe imbuto ze. Maze abahinzi bafata abagaragu be, umwe baramukubita, undi baramwica, undi bamutera amabuye. Yongera gutuma abandi bagaragu baruta ba mbere, nabo babagira batyo. Hanyuma abatumaho umwana we ati, bazubaho umwana wanjye. Maze abahinzi babonye mwene shebuja baravugana bati, uyu niwe mutware, nimucyo tumwice ubutware bube ubagacu. Nuko baramufata bamwirukana mu ruzabibu baramwica. Mbese nyiri uruzabibu naza, abahinzi azabagenza ate? Baramusubiza bati, abo bagome azabarimbura bibi, maze uruzabibu arusigemo abandi bahinzi bazajya bamuha imbuto zarwo igihe cyazo. Yesu arababaza ati, nimwari mwasoma mu byanditswe ngo ibuye abubatsi banze niryo ryahindutse irikomeza imfuruka? Ibyo byavuye ku Uwiteka kandi ni ibitangaza mu maso yacu. Nicyo gituma amabwira yuko ubwami bw'Imana buzabanyagwa bugahabwa ishyanga ryera imbuto zabwo, kandi uzagwira iryo buye uzagwira iryo vuye azavunagurika, ariko rizagwira wese rizamumenagura rimugira ifu. Abatambyi bakuru n'abafarisayo bumvise imigani ye, bamenye yuko aribo ari kuvuga, bashaka kumufata, ariko batinya rubanda kuko bemeraga ko ari umuhanuzi. Iryo ni irindi jambo rigaragaza neza yuko Abayuda aribo bishe Yesu, hanyuma bakaba ari ryo mu nteko ishinga amategeko ari rimwe mu magambo bari gushingira bagaragaza icyo bita antisemitism, urwangano rukomeye cyane abakristo barimo baragirira Abayuda. Twakomeje, ndagira ngo noneho turebe irindi jambo bamwe mu bantu barimo bari mu nteko ishinga amategeko bashingiyeho bavuga batari ko nyamara iri tegeko ntabwo mukwiriye kuritora, kubera yuko iyi Bibiliya nubwo igaragaza yuko Abayuda aribo bishe Yesu Kristo, bakaba nabo ubwabo barimo barekera bavuga bati, turimo turagaragariza urwango rukomeye cyane turimo turagirirwa n'abakristo, nyamara bakagaragaza yuko no mu Bayuda ubwabo harimo abemera umwami Yesu Kristo, nabo ubwabo biyemereza yuko aribo bishe Yesu Kristo bakamubamba, ariko bakemera bakaza kwemera nyuma yuko Yesu Kristo ari umwami wabo. Mungundire rero dusome n'ubundi ijambo ry'Imana mu isezerano rishya. Abatesalonika ibice 2:13, Abatesalonika ba mbere haravuga ngo, icyo dushimira Imana ubudasiba nuko ubwo twabahaga ijambo ry'ubutumwa bwiza ari ryo jambo ry'Imana, mutaryemeye nk'ari ijambo ry'abantu, ahubwo mwaryemeye nk'ijambo ry'Imana nk'uko riri koko kandi rigakorera no muri mwe abizera. Kuko bene data mwiganya amatorero y'Imana y'Iyudaya ari muri Kristo Yesu, kuko ibyo mwababajwe n'ubwoko bwanyu ari bimwe n'ibyo bababajwe n'Abayuda. Bishe umwami Yesu n'abahanuzi, kandi natwe baratwirukanye, ntibanezeza Imana, baba banzi b'abantu bose, batubuza kubwiriza abanyamahanga ngo nabo bakizwe, bahora buzuza urugero rw'ibyaha byabo, ariko ubwo umujinyi ubasoye kubangiriza rwose. Ariko twebweho bene data, ubwo twatandukanywaga namwe igihe gito ku mubiri ariko si ku mutima, twiyongeranyije kugira ngo mwete wo kubabona
tubakumbura cyane kuko twashakaga kuza iwanyu. Icyakora njye wa Paulo sinabishatse rimwe gusa ahubwo ni kabiri, ariko Satani aratubuza. Ibyiringiro byacu ni iki? Cyangwa ibyishimo cyangwa ikamba ryo kwirata? Si mwebwe se mu maso y'umwami wacu Yesu ubwo azaza? Mwabyumvishe neza yuko harimo Abayuda baje kwemera Yesu Kristo, batangira no kurenganywa n'abandi Bayuda kuko bishe Yesu, ariko nabo ubwabo bari baramaze kwemera ubutumwa bwiza, bemera ko Yesu Kristo ari umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo. Meme n'uyu Paulo uri kubyivugira, nawe yamaze igihe kinini arenganya ubwoko bw'Imana, ariko mwibuke ko yari umuyuda ariko akongera akaba n'umuroma, ariko nawe yaje kwakira Yesu Kristo umwami n'umukiza w'ubugingo bwe. Abantu bo mu nteko ishinga amategeko rero bagashingira kuri ijambo, nabo bavuga bati uko biri kose ntabwo iri tegeko rikwiriye gutorwa, tukwiriye kubyigaho neza. Kubera yuko no mu Bayuda ubwabo harimo abemeraga Yesu Kristo kandi bakemera yuko nabo ubwabo ubwoko bwe bwabo ari bwo bwamwishe, none niba harimo Abayuda bamwe na bamwe biyemerera ko Yesu Kristo ari bo bamwishe, bakaba banamwemera yuko ari umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo, ni iki cyatuma isezerano shyashya rikurwaho, icyo bakagishingiraho? Reka dusome ibyakozwe n'intumwa n'ubundi ibice 23 uhereye ku murongo wa 6. Haravuga ngo maze Paulo amenye yuko igice kimwe cyabo ari cy'abasadukayo, ikindi akaba ari cy'abafarisayo, avuga cyane mu rukiko ati bagabo bene data, ndi umufarisayo, ndi umwana w'abafarisayo, ibyanzanye muri izi manza nibyo niringira kuzabona ari byo kuzuka kw'abapfuye. Amaze kuvuga atyo habaho intonganya z'abafarisayo n'abasadukaya, abantu bireme bice, kuko abasadukayo bahakanaga yuko ari nta uzuka cyangwa ko habaho marayika w'umwuka, ariko abafarisayo babyemeraga byose. Habaho urusaku rwinshi, abanditsi bamwe bo mu bice by'abafarisayo barahaguruka bajya impaka bati nta kibi twabonye kuri uyu muntu, niba umwuka cyangwa marayika yaravuganye nawe ibyo bidushishikajeho iki? Habaho intonganya nyinshi. Umutware w'ingabo atinya yuko tanyagura Paulo, niko gutegeka ingabo kumanuka ngo zimubanyage ku maboko zimujyane mu rugo rw'igihome. Mu ijoro ry'uwo munsi umwami Yesu amuhagarara iruhande aramubwira ati humura, uko wampamirije Yerusalemu niko ukwiye kumpamiriza i Roma. Mwabyumvishije? Ahangaha abantu bari mu nteko ishinga amategeko baravuga bati Paulo yari umuyuda, kuko anga Paulo yarimo yihamiriza avuga yuko ari umwe ari umufarisayo, akaba umwana w'abafarisayo kandi abafarisayo bari Abayuda. Bafati batise nuse Paulo ko ari wirwa bwirizo uko ari umwe mu bantu babwirije ubutumwa bwiza, akaba ari afashe n'igice kinini cyo mwisezerano rishya, ko murabizi ko ibyanditswe byera cyangwa se ibitabo byinshi byanditswe na Paulo mwisezerano rishyashya, niba wubwe ari umuyuda akaba yarihamirije yuko ari umwana w'Imana, gantamya yuko Yesu Kristo ari umwana ari umwami n'umukiza w'ubugingo bwe. Turi bande bo kugaragaza yuko abakristo barimo barakora antisemitism, nyamara Abayuda ubwabo nabo ubwabo bemera neza yuko bakwiriye kwemera Yesu Kristo, bakanemera yuko aribo bamwishe, ariko bakemera yuko ari umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo. Icyo nacyo bakagishingira bavuga bati munyaboneka iri tegeko mureke turyihorere. Hanyuma bongera gushingira ku byakozwe n'intumwa ibice 10 umurongo wa mbere, bakavuga bati haraho bavuga bati hariho umuntu w'i Kayisariya witwa Cornelio, umutwe utwara umutwe w'abasirikare wo mu ngabo zitwa Italiana, yari umuntu w'umunyadini wubaha Imana nawo mu rugo rwe bose, wagiraga abantu ubuntu bwinshi, agasenga Imana ubudasiba, abona
kumugaragara mu iyerekwa marayika w'Imana yinjiwe nko mu Isaya 9 y'umunsi aramuhamagara ati Koruneliyo aramutumbira aramutinya aramubaza ati niki mwami aramusubiza ati gusenga kwawe n'ubuntu bwawe byazamukiye ku burwibutsa imbere y'Imana kandi none tuma abantu Yopa utumira umuntu witwa Simoni wahimbwe Petero acumbitse kwa Simoni w'umuhazi urugo rwe ruri ruhande rw'inyanja marayike wavuganaga nawe amaze kugenda ahamagarago abagaragu be babiri n'umusirikare w'umunyadini wo mubakorera wo mubamukorera iteka amaze kubabwira ibyo byose abatuma Yopa urumva Petero nk'umuyuda atumwe kujya kubwiriza Koruneliyo ubutumwa bwiza kandi koko yagiye yaramubwiriza ubutumwa bwiza murabizi neza yuko Petero amaze kumara igihe kinini atabwiriza ubutumwa bwiza abanyamahanga ariko igihe kimwe umwuka wera w'Imana aramusura aramuganiriza hanyuma avuga ijambo rikomeye cyane abantu benshi bakunda kuba barabati menye neza yuko Imana itarwana ku butoni ahubwo mu mahanga se umuntu wese ukora ibyo gukiranuka Imana iramwemera Petero yabanje kugira ngo agakiza n'akabayuda gusa nako mu bayuda gusa ariko Imana yamwishuriye imwereka yuko agakiza kamanukiye abantu bose n'abanyamahanga bakwiriye kubwiriza uzwa ubutumwa bwiza hanyuma abantu bagashingira kuvuga niba Petero ari umuyuda akabarabwirije n'ubutumwa bwiza abanyamahanga akabari we watumye abantu baba bakristo n'abanyamahanga baba bakristo ubutumwa bwiza bukanyira bugakwira ku isi yose akabari wenyine wijyaniye inkuru zo kuvuga yuko Yesu Kristo yishwe bakamubamba ariko akaza guhinda umwami w'ikiza bugingo turi bande bo gutera iri tegeko ibyo byose ni bimwe mu byo abantu bagiye bashingiraho ariko umwe mu bantu bari mu nteko ishinga amategeko avuga ijambo rikomeye cyane aravuga ngo there is an urgent warning as a Christian nationalist of signing off with Christ is King bisobanuye iki bavuze yuko bagiye gushyira ku iherezo icyo twebwe twita the kingdom of Christ cyangwa se kongera kuvuga ko Yesu Kristo ari umwami iritorwa rero ryo gukuraho isezerano rishyashya kubera icyo bita antisemitism ni ibintu byaganiriwe bigirwa impaka n'abantu benshi ariko biza kurangira ngo hagaragaye umuntu umwe wenyine wahakanye iryo tegeko abandi bose bararyemeza icyakora ntabwo iryo tegeko riyashyirwa ku mugaragaro riracyari kwitwa draft cyangwa se biracyari kwigwaho dutegereje kumva badutangariza ibyavuye muri iryo tegeko nongera kwibutsa abantu badukurikiye yuko Amerika uyu munsi wa none iri ku ruhembe cyangwa se iri hejuru cyane mu buyobozi bw'isi nuvanga icyemezo gifashwe na United States of America cyangwa se na Leta Zunze Ubumwe za Amerika gihinduka itegeko ku isi hose ngira ngo ni ibintu mwese muzi ni ibintu twakomeje kuganiraho igihe kinini cyane ku buryo rwose iri tegeko niriramuka rimaze gutorwa icyo twita Bibiliya n'isezerano rishya tuzaryumva nk'amateka mwaje gukomeje kumva umuryango wa Bibiliya mu Rwanda bakomeza kuvuga ati mutere inkunga Bibiliya ni mutere inkunga Bibiliya zimaze zirabura mutere inkunga Bibiliya zimaze zirabura abantu bakomeza kubyumva nk'ibintu bisanzwe cyangwa se nk'ibintu byoroshye ariko ubu none byamaze kugera ku mugaragaro yuko bashaka gukuraho isezerano rishya hanyuma hakaguma isezerano rya kera nyamara nkuko mwakomeje kubyumva isezerano rishya ni ikigiye turimo cy'ubuntu bwa Yesu Kristo ni ikigiye turimo cyo kwakira cyangwa se cyo gushyirwa ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu kugira ngo twemerwe imbere y'Imana bitabaye ibyo
turaza gusubizwa mu isezerano rya kera, mu isezerano rya kera mu gihe cyo gushaka ibitambo n'amatungo, mu gihe cyo gukoresha imbaraga z'umubiri kugira ngo twemerwe imbere y'Imana. Nyamara nk'uko twabisomye mu itangiriro, ntabwo bikunda yuko imbaraga z'umubiri zatuma Imana itwemera, ahubwo amaraso ya Yesu Kristo, igitambo cy'amaraso ya Yesu Kristo nicyo gikwiye kugaragara imbere y'Imana, hanyuma Imana tukaba abemewe imbere y'Imana. Mbibutse neza yuko twakomeje kugenda tubabwira ikintu bita Judaisme cyangwa se iyobokamana rya Judaisme cyangwa se idini rya Judaisme. Imyemerere y'Abayahudi iri kugenda isesekara cyane, iri kugenda yinjira cyane mu bakristu, aho uyu munsi none no mu Rwanda byahageze abantu batagitinya gukoresha bimwe mu bimenyetso by'umuryango w'Abayahudi. Kandi umuryango w'Abayahudi baracyari mu isezerano rya kera, bo baracyari mu isezerano rya kera, bivuze ngo iri tegeko ririmo aragenda ryototera ko abakristu twese turi buze gutegekwa kongera kwinjira mu muryango cyangwa se kwinjizwa mu muryango w'Abayahudi, aho tuzongera kujya dutekereza ko kwemerwa n'Imana ari ugutamba ibitambo, kwemerwa n'Imana ari ugukora imirimo, kwemerwa n'Imana ari ugukurikiza amategeko yose twayica tugatanga ibitambo. Niko n'uyu munsi wa none Abayahudi bakigenderamo, ni nabyo isi yose ishaka yuko twinjiramo, ubukristo bukagana ku iherezo, ahubwo tukongera kwinjira mu isezerano rya kera. Ni ibintu bikomeye cyane, ni ibintu abana b'Imana mukwiriye gukura cyane mukumva aho isi igeze uyu munsi wa none. Ariko nongera kwibutsa yuko guhishurwa k'umugome kuri bugufi, hanyuma Antikristo agakora ku mugaragaro. Bene data mube maso, bene data mukanguke, bene data mumenye ibihe turimo, mureke gukomeza kumva ngo ibintu bizajye bizaba biza, ahubwo numenye uko mukwiriye kwegera Imana, kuko iminsi yo ni mibi. Mana data twese uri mu ijuru, ngushimiye cyane ko wabanye natwe. Reka iri jambo, reka iki kiganiro kigende gikora umurimo ukomeye cyane mu mitima y'abakwemera kandi bagukunda, hanyuma bitume turushaho kuba maso ko iminsi ni mibi. Mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo nsinzi nshima, amen.